Sehr wohl mehr. Bayenyi gohe kamera kondota anze bisani bikubana igihe nibazi byizonzozi numve mirindi yabahizi zivuye mu bihugu byazireze zikumbuye u Rwanda rwazirebye zirashaka mariba y'amakira n'umukenyuzi ikesha ntuziyikebanye zikurikire ziravumera intageruka zarutaramye ni mu by'ukurutse izo ndangamirwa intakemwa ziwiririze maze inyanga mutsindo zicyurishe kuzigira we korangize nka nawe shuri.